basuje nanone mpanikaze mu biganiro bya Pi Network. Dufite updates ebyiri ariko ngiye guhera kuri itangazo. Indi update nayo ndaza kubakora ikiganiro cyayo. Reka tuvuge kuri itangazo rijyanye n'igikorwa gishya cya Pi Network cyiswe Community Holiday Initiative hamwe na Raffle yihariye y'iminsi mikuru. Navuga ngo ni ibikorwa by'ubucuruzi ariko nanone bukozwe bukoreshejwe Pi, bukoreye muri Pi ecosystem ndetse n'abacuruzi bashobora gucuruza imbona nkubona ariko byose bigakoresha Pi. Iyi initiative rero igamije guteza imbere ubucuruzi bukorera muri ecosystem ya Pi no gushishikariza abaPioneers gukoresha Pi mu bucuruzi busanzwe bwa buri munsi. Muri iki gihe rero cy'iminsi mikuru dusanzwe tumenyereye kubona amaduka manini n'ibigo bikomeye bitanga amapromosiyo, amadiscount n'ibyifuzo byo gushishikariza abantu kugura byinshi. Ariko Pi Network yahisemo kwerekeza amaso ku bacuruzi bato, ku bucuruzi bw'imbere mu muryango no kuri Pi apps zubatswe kuri mainnet, igashyiraho urubuga rutuma nabo bagira amahirwe angana yo kwamamaza no kugurisha. Iyi gahunda rero ya Pi Network igamije kugaragaza no gushishikariza Pi merchants cyangwa se abacuruzi bakira Pi, yaba bakora ubucuruzi bw'imbere mu bihugu byabo local merchants cyangwa abakoresha mainnet commerce apps. Bityo abaPioneers bagashobora kugura no kwishyura bakoresha Pi haba online cyangwa imbona nkubone. Igitekerezo nyamukuru kiri inyuma y'iyi initiative nuko Pi Network tifuza ko Pi iba coin yo kubika cyangwa gucuruza gusa, ahubwo ishaka ko Pi iba ifaranga rikoreshwa mu buzima bwa buri munsi. Niyo mpamvu rero Pi itanga urubuga rwo guhuza abacuruzi n'abaguzi ariko ntivange cyangwa ntivange mu micungire y'ubucuruzi ubwabwo. Pi yorohereza visibility na coordination cyangwa uburyo ibicuruzwa by'abantu bigaragara muri Pi ecosystem ndetse no kuba yahuza za apps mu gihe buri mucuruzi cyangwa umudeveloper wakoze app akomeza kwigenzura akagena promosiyo ze, ibiciro n'ukageza ibicuruzwa ku bakiriya. Tubone ahangaha tuvuga no kuri cya kintu cya GCV. Ntabwo rwose Pi izigira idictatinga ngo abacuruzi bagomba kubahiriza GCV. GCV ni movement ukwayo yihariye kandi abantu babashe kwikoresha nkuko Doris yayizanye n'abo bafatanyije byaba ari byiza. Ariko Pi aha ivuze neza iti ntabwo Pi yivanga mu micungire y'ubucuruzi ubwabwo. Icyo ishyiraho ni visibility na coordination, kandi ngo buri mucuruzi cyangwa umudeveloper wa app akomeza kwigenzura akagena promosiyo ze uko abikora, akagena ibiciro ashyiraho abaribye n'ukageza ibicuruzwa ku bakiriya. Ibyo ni iby'umucuruzi. Bivuze ngo niba umucuruzi ugashyiraho ibiciro byiza bazakugurira, nushyiraho ibiciro bibi nyine ntabwo bazahagura. Niyo mpamvu muri Web3 habamo icyo bita ubwisanzure, bitandukanye nuko abantu batekereza ko ari igihe igiciro cya GCV abantu bazagitegekwa ngo bacyubahirize. Oya, ahubwo uzakoresha igiciro cya GCV akagurirwa bizaba ari byiza, ariko n'undi washyiraho igiciro cye bakamugurira nta kibazo. Ibyo byose bizabyemewe muri Pi Network, ariko icyo tuzi ko nuko igihendukiye abakiriya ari cyo bagura. Ku ruhande rw'abaterankunga rero cyangwa n'ama app developers n'abacuruzi, Pi Network ibaha amahirwe abo bose yo gutegura promosiyo z'iminsi mikuru, ama discount cyangwa ibikorwa bishimishije bikura abaguzi.
nanone ibaha amahirwe yo kwamamaza ibyo bakora banyuze muri PiFest Fireside Forum channel, bityo bagashyira ubucuruzi bwabo mu maso y'umuryango wa Pi, nigatanga amahirwe yo gukora ama transactions no kugeza ibicuruzwa ku bakiriya mu buryo bwigenga. Pi itabyivanzamo, nibyo navugaga, ntabwo Pi izajya yivanga mu mikoreshereze y'ubucuruzi bubarizwa muri Pi ecosystem. Oya, cyetse igihe hazaba hariho uburiganya, ariko ntabwo bizabaho ibyo nabyo, ariko bizaba bifite amategeko yandi abigena. Ku ruhande rw'abaPioneers rero basanzwe, iyi gahunda ibaha uburyo bworoshye bwo gusura ecosystem directory na Fireside Forum, bakamenya Pi apps n'abacuruzi bitabiriye. None abaPioneers bafite uburyo bworoshye bwo kugura ku bacuruzi bemera Pi cyangwa gukoresha mainnet commerce apps, kungukira kuri promotion n'udushya byateguwe n'abacuruzi, gusangiza abandi ubunararibonye bwabo bwo kugura cyangwa gutanga impano bakoresheje Pi n'ibindi byinshi. Igice gishimishije cyane muri gahunda ni Community Raffle. Pi Network yatangaje ko buri post yose yemewe ishyizwe muri PiFest Fireside Forum channel, yaba y'umuguzi, umuPioneer, yaba y'umu app developer cyangwa umucuruzi, ihita yinjira muri tombora. Hazatoranywa abatsinze 100 ku buryo bwa random cyangwa buryo budafite icyo bushingiyeho. Habeho ibikoresho bya Pi byanditseho amarogo nk'ama t-shirts n'ingofero n'ibindi, byo byose bizatoranywa. Ni ingenzi kumenya ko rero ibihembo bizatangwa binyuze ku bandi bafatanyabikorwa, third party fulfillment, bityo bikazagerwaho cyangwa bikazagezwa mu bihugu byose n'utundi turere birenga n'ibihugu birenga 220 biri ku isi yose. Ariko kandi Pi yashyizeho amabwiriza agaragaza ko ibi bihembo bidashobora kugurishwa cyangwa guhererekanywa, bitagaragaza ko uwabibonye ahagarariye cyangwa afitanye isano yihariye na Pi core team, kandi ko abantu bitabiriye bagomba kuba batuye mu bihugu byemera gukoresha cryptocurrency mu buryo bwemewe n'amategeko. Bishatse kuvuga ko igihugu cyacu ntabwo kirimo, nta n'ubundi ntabwo wakwitabira ngo utsindire ibi bihembo ngo bikunde, kubera ko u Rwanda ntabwo rukoresha cryptocurrency rwose mu buryo bwemewe n'amategeko. Ntabwo amategeko y'u Rwanda ari abigena. Pi Network nasobanuye ko ibikubiye muri Pi apps ari inshingano z'abubatsi izo apps, ntabwo ari inshingano za Pi core team. Bivuze ko uwakoresha Pi apps abikora ku bushake bwe, kandi Pi Network itaryozwa ibibazo byavuka bijyanye n'imikoranire, umutekano w'amakuru cyangwa transactions. Mu gusoza, iyi Community Commerce Holiday Initiative igaragaza neza icyerekezo Pi Network irimo kuganamo, aricyo kubaka ubukungu nyabwo bushingiye ku muryango wa Pi Community, aho Pi ikoreshwa mu bucuruzi busanzwe, igafasha abacuruzi bato, ikubaka ecosystem irambye, kandi igaha abaPioneers uruhare rugaragara mu iterambere rya Pi. Iyi si promotion rero isanzwe, ni ikimenyetso cy'uko Pi iri kuva mu gitekerezo ikajya mu ikoreshwa rifatika, ikagenda yubaka ejo hazaza, aho Pi atari coin yo gutegereza gusa, ahubwo ari igikoresho cyo gucuruza, gufashanya no guteza imbere ubukungu bw'abantu basanzwe muri rusange. Iri niryo tangazo yashaka abantu bamenya, ni itangazo rijyanye rwose n'iminsi mikuru. Nizeye ko turyumvise kandi risobanutse. Reka dukomeze no ku kiganiro kindi gikurikirana cyo turaza kucyaploadinga ahangaha mu kanya gato cyane. Mugaruke nyuma y'amasaha 3 muraza nacyo kucyasanga.